nasanze bikwiye kugira icyo mvuga ku iherezo ry'urugendo rutari rwiza rw'umuntu witwa Rusesa Bagina Paul, nkaba ngira icyo mbivugaho nk'umuntu umuzi, nk'umuntu wabanye nawe, nk'umuntu warwanye n'ibikorwa bye bibi. None urugendo rwe rukaba rurangiye uko tubyifuza. Muri make rero birazwi ko nta muntu useka imbohe, ariko se mwaharaniraga ko uwo munyabyaha afatwa bigenda bite? Twaharaniraga kwerekana ko arimo yangiza, bikaba ngombwa ko tuvuguruza ibyo akora, ariko icyo twaharaniraga ni uko ibyo akora bihagarara. Kuba rero bihagaritswe n'itabwa muri yombi rye akaba agiye kuburanishwa, turabyishimiye. Nicyo abantu baba baharanira. Iyo rero mugeze ku byo mwaharaniraga murabyishimira, ntabwo ari bya bindi by'Ikinyarwanda ngo ntawuseka imbohe. Ni gute se utakwishimira ko umugizi wa nabi igihe kigera ubutabera inzego zibishinzwe zigashobora kumushyira ahantu atazongera kugira ububasha bwo gukomeza gukora ibyaha yakoraga? Rero abantu twese tuzi ibikorwa bye, uyu munsi ntabwo bigarukaho kuko byanditsweho, byavuzweho. Ni urugamba twarwanye nawe kuva mu bihe bye, navuga mu mwaka w'ibihumbi bibiri nkanjye uvuga natangiye guhangana n'ibikorwa bye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na rimwe. Icyo gihe hari abantu bamwe bamwibeshyagaho, bigatuma rero abazi amateka nyakuri kuko bamwibeshyagaho ku kirebana ni cyiswe uruhare ngo yagize mu bantu mu iruhuka ry'abantu twari twarahungiye muri Mirikorine mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Njye natangiye icyo gihe mu bihumbi bibiri na rimwe, by'umwihariko ariko none urugamba nyarugamba rwo kurwanya ibyo arimo rutangiraho iriya filime isohokeye, iri hafi gusohoka. Mu mpera z'umwaka w'ibihumbi bibiri na kane nibwo byamenyekanye ko iyo filime igiye gusohoka. Mba mu by'ukuri mu ikubitiro bamaganye, kuko nari narumvise j'avais echo ibizakinwamo, irimo bitegurwa. Nahise ntangaza ku mugaragaro filime itaranasohoka ko uwo muntu mvuga uwo ari we, by'umwihariko nkavuga uko twarokotse, uko twarokokiye muri hoteli ya Mirikorine. Icyo gihe mu muzo w'ikubitiro bamwe bavuga atari kubyo ni ibiki mvuga, ariko rero filime yarasohotse irerekanwa mu kwezi kwa mbere n'ukwa kabiri ibihumbi bibiri na gatanu hano mu Bubiligi. Yerekanwa bwa mbere mu kwezi kwa kabiri, i Kigali yerekanwe bwa mbere mu kwezi kwa gatatu ibihumbi bibiri na gatanu, kuko yari filime Hoteli Rwanda ivuga by'umwihariko kuri twe twarokokiye muri hoteli ya Mirikorine. Twabaye abantu ba mbere begerwa n'abanyamakuru, babazwa n'inzego zinyuranye zishaka kumenya ibyo ni ibiki. Zitangaje n'uko iyo filime, kuko mwese murabizi ko yabaye filime y'akataraboneka, yakinwe n'abantu b'abahanga bahanitse mu gukora filime, iyo filime yakwiriye isi. Ariko abantu bagatangazwa n'uko twe yitwa ko ivuga twababaye, twashegeshwe, twakosherejwe, twatobewe amateka, twatobewe ukuri kuko twabayeho. Ubwo icyo gihe bigitangira abantu byarabatangazaga, ariko mu gihe gito ibyo twavugaga byarigaragaje, kuko nyamugabo witwa Rusesa Bagina yahise ajya muri gahunda ze zizwi. Uyu munsi nk'uko nabivuze rero, nta bundi butindi mu by'amateka y'urwo rugamba kuva ibihumbi bibiri na kugira uyu munsi ahafatiwe, kuko ni ibintu bizwi, ni parukuru ye izwi. Ijambo ryanjye rero kuvuga ko twiruhukije, twishimiye ko nta mwanya, nta ngufu, nta energy tuzongera gutwarwa n'ibikorwa bye bitwangiriza, kuko ibikorwa bye byatwangirizaga n'ababa bari barabihaye agaciro ubu bikubwe zeru, bihinduwe ubusa n'ifatwa rye, irangira rye. Yahawe imidari inyuranye, indi tumuvutsa kuyibona, abashoboye kumva ibyo tubabwira basanga kuko atayikwiye, ariko noneho
birangiye ahabwa umudari umukwiriye wo gufatwa agashyikirizwa ubutabera kubera ibyaha akora. Ubu rero mu by'ukuri nta kuntu umuntu atanezezwa n'uko ntazongera hari igihe n'abandi kubazwa kwiyambazwa ngo dukore ubuhamya tugaragare dusobanure tumuvuguruze kuko nkanjye aho twagiye duhurira byarashimisha kuko yabaga destabilize kuko bavuga mu Gifaransa yaburaga amayoye yataga byagaragara ko ahuye n'ukuri ukabona ko atitiye mu by'ukuri twaramushoboye ariko twari tutaramushobora nyabyo igihe cyose yaragishobora kuba yagira hatumirwa none rero ubu ntabwo umuntu atanezezwa n'uko imbaraga z'umurescapi imbaraga z'umunyarwanda zakoreshwaga mu gukurikirana ibikorwa bibi byangiza zigiye gukoreshwa ahandi kuko urugamba rwatwangiriza rugacyari rwose ariko natwe dufite imbaraga ari twe ari n'abarumuna bacu ari nabo tubyara twarukukiye gutsinda twarukukiye gusigasira amateka ya jenoside yakorewe abatutsi gusigasira ukwibuka abacu bishwe bakazibukwa ubuziraherezo tugasiga twubatse fondation izatuma ko ibihe bizagenda bihe ibindi bazajya bibukwa nta nduru nta ndishyi nkitwa terwagaho na Rusesa Bagina n'abandi nkawe kuri we rero ibyo birarangiye ibi byose yakoze iyo filime igiye kuba noneho filime nyine izwi uko nka filime ivuga kuri jenoside ariko ibinyoma birimo byarangije guhabwa izina ryabyo n'ifatwa ry'uramuntu isi yose abamuhaye imidari ngo abo ba perezida George Bush ngabo hirya hino mu Buyapani ngaho he n'abandi bayimwimye abo bose birangiye babona uwari we igikuru u Rwanda rwakoze kigaragaje uwari we kandi ni mukuri ni mu gihe nta wundi uzi uwari we ntabwo ari umunyamerika runaka niyo yaba ari perezida ntabwo ari we baribeshye u Rwanda ruheretse ko bibeshye ruranamufashe ni ibintu byiza cyane nta bisobanuro bindi gikonka kiriya gikenera nta disikuru nta magambo le fait igikorwa cyo kuba yafashwe akaba agiye kuburanishwa gisobanura buri wese uba ufite ibyo ashitikanyaho kigaragariza uwari waribeshye agatanga imidari n'ibindi kimugaragariza ko u Rwanda rumweretse ukuri uko ariko ninde se wagira ikindi arenzaho u Rwanda rwashyikiriye umunyarwanda w'umunyabyaha rukaba rutagiye kumugirira nabi ahubwo rugiye kumuhana rugiye kuzamugorora yenda akazagira akavamo umuntu muzima kuri iyo ngingo rero nkaba nifuje gutangaza ko nkanjye ndabizi hari n'abandi benshi nkanjye ndavuga by'umwihariko twebwe twarokokiye muri hoteli ya Mirikorine twebwe abarescapi abantu barokotse jenoside yakorewe abatutsi muri rusange ariko mu by'ukuri n'abanyarwanda bose twishimiye bari bategereje igihe n'umuntu ibikorwa bye bihagararira burundu icyo rero kikaba kivuye mu nzira ikindi ariko navuga kuri iyo ngingo ni ikihe rero mu by'ukuri twebwe tumaze imyaka igera kuri 20 dukorerwa ibyaha kuko icyaha cyo kuburabuza ukwibuka cyo kuburabuza amateka y'ukuntu abantu barokotse abo bantu urimo baburabuza babo ubwabo nuvuga ko abantu twarokokiye muri Mirikorine ndetse n'abarescapi muri rusange Rusesa Bagina ibikorwa yakoraga byarukutuburabuza marumene ni ukuvuga ko usibye gupfobya jenoside natwe abayirokotse yatuzungaga yaduhemukiraga umunsi ku munsi yadutonekaga urumva rero umuntu ufite igikomere buri kanya ugashakisha uko umutoneka ni ibintu by'ubugome kuba rero ibyo bishyizweho akadomo bikaba birangiye ku witwa Rusesa Bagina Paul ni ibintu rwose bishimishije
twagomba kugira icyo tuvuga nkaba nongera gushimangira ku nyine noneho usibye kuvuga ngo ibyo tubizongera tugiye guhabwa ubutabera kuko umuntu wakorewe ibyaha umuntu uhemukirwa umuntu ukoserezwa imyaka yari bayi 20 irenga uhuriya muntu twebwe tugiye guhabwa ubutabera ndetse birakwiye ko mu byo azaburana tuzagira tuzahabwa umwanya wo nta byo bashinjwa birazwi ariko tuzaba tunifuza ko twahabwa ibyo bita impozamarira urumva rero mu by'ukuri turanezerewe igikorwa kidasanzwe cyitwa gupfobya genocide yakorewe abatutsi mu ndimi z'amahanga twita negationisme kuri we kirahagaze nongere mbishimangire ibikorwa yakoze byose bikubwe na zero no kuba afashwe n'inzego zibishinzwe z'u Rwanda buriye birarangiye ibyo byarangiye mu ndimi z'amahanga bireten donc byarangiye icyo asigaje nuko uwe azagororwa azahanwa akagororwa nk'abandi bagororwa bose akazavuga ntawe uzi uko bizagenda ibyo byose ibyaha yakoze n'ibyaha bikomeye cyane bikwiye guhanirwa ku buryo bukomeye sinahagararira kuri iyo ngingo murabizi ko nyuma yo gitangaza aremwe na za filime na nyuma yuko ku rwo rugamba rwo kuhakana genocide mu by'ukuri tumugezaho atagihabwa ijambo ariko yari yabaye icyamamare cyane cyane mu ba gitekereza ibintu bya ideologie ya parmehutu bakibereye muri ibyo bintu ngo by'abahutu n'abatutsi ku buryo rero noneho yari yarashinze n'amashyaka amashyaka muramuzi muri gahunda nyinshi avuga ibyo bagezeho ari we n'abo bafatanije ibyo rero hari abantu bari mu mwanya mwiza kundusha kubivugaho ndavuga ibyaha by'intambara aya mashyaka avuga yashinze ngo maze igihe atere agabe ibitero ku Rwanda hari abantu bari mu mwanya mwiza kundusha wo kubivugaho wo kubisobanura kundusha njyewe aho ndi mu mwanya mwiza kurusha abatari bake ni mu mwanya wo kuvuga nk'umuntu warokotse genocide yakorewe abatutsi nkaba by'umwihariko narokokiye muri hoteli ya Mirkoline ariko se ubundi uyu mugabo rusesa bagenda yateye yaturutse he yabayeho ate byagenze bite hari nk'abantu batazi uwo muntu ahinduka ngo yari yahindutse igitangaza maze gusobanura ko byarangiye abarota baba barota ibindi nabonye ngo hari n'abanyamerika ngo n'ahandi ngo imiryango imyayindi yayiyaga imwe imidari y'imisakuza ariko bimeze byararangiye ibyo byarangiye kuri iriya tariki yafatwaga yateye yaturutse n'umuntu ki uriya ni umuhungu kera wabuzwi nyine amateka yarazwi yari umuntu ki kigali nk'abandi akora mu mahoteli ari umusore ukora mu mahoteli resepusiyoniste agenda azamuka kugeza igihe abereye diregiteri ajoint w'amahoteli nuko igihe kiragira nyine mu gihe cya jenoside ava muri hoteli yakoragamo yitwaga hoteli de diplomatike kuko yahindutse eta majoro y'abagosora na guverinoma y'u Rwanda kandi iyo eta majoro yari ihungiye igitarama ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa kane 1994 ubwo rero iyo hoteli rusesebye ntacyo yari agikeneweho nk'umuntu wari hoteliye nk'umuntu wari umaze igihe yakiriye guverinoma y'u Rwanda akorana nayo muri ra hoteli ya diplomatike hoteli de diplomate rero itariki ya 12 abantu bakurikira ibyo yarimo nawe yasaga n'ugiye kwimukana n'iyo guverinoma akageza gitarama kuko ari naho iwabo ku ivuko na cyane ko koko leta guverinoma yari yashishikarije abantu bose bari mu mujyi wa Kigali na ko muri rusange abantu b'abakozi ba leta b'abacuruzi bakora imirimo inyuranye yari yabashishikarije kujya mu byaro iwabo ku ivuko ngo bajye kuyobora ibikorwa bya jenoside mu by'ukuri nicyo yategetse abaturage bose bo mu Rwanda ngo batahe aho bavuka gukora jenoside rusesabagina rero we
kuko no muri hoteli y'amiko ne yera hakoze abantu bazi ikintu byagenze ikintu yahinyujije agiye gushaka amavuta y'imodoka karubira fakasanga hoteli raho iriho abana babasure nabandi baba receptioniste bakamuga kaganira nabo bakabona koko muri hoteli raho araho yavanye rero reflex yo kuvugana na nabayobozi ba Sabena ari bo banyiri hoteli Mirkolin bari bamaze guhunga na babiri bavuye mu Rwanda bageze hani Burusere agira igitekerezo byo bita bavugisha bavugishije ntabwo nari impari ngo umenye bavuganye iki niki icyavuyemo nuko bamubwiye batari ko iyi hoteli twasize yitwa Mirkolin wabuyiturebera dore harimo impunzi wabuturebera ibyayo gukorana n'abasore twahasize abakwizine abo kuguza reception nuko ubwo rero atangiye atyo Sabena imiramubiti turebere ibyo hoteli muri iki gihe cya genocide mufashize impunzi ntibangize hoteli ibyumba ntibyangizwe kwizine ntiyangizwe nuko ahabwa rero ububasha na Sabena ibyo kandi ni igikorwa cyabaye ryari cyabaye mu matariki 17 z'ukwa kane 1994 nibwo mbese yahawe kuza kuyobora Mirkolin ari nabwo yahinjiye ntabwo ndi busubire mu byo twabandikiye duhora tubabwira uko yitwaye muri icyo gihe cyose ariko mu ijambo rimwe yabaye umuntu ufatanya n'abajenosideri muri Mirkolin ahageze ku itariki ya 17 cyangwa 16 ibikorwa twakoze byanatugiriye akamaro yahise abibangamira cyane ku buryo twasigaye tuyikora ku buryo budafite imbaraga nk'izo twari twakoresheje ataraza twavanye n'isi yose muri twe abantu bari bahari twarimo abantu basanzwe turi abayobozi muri leta abacuruzi bakomeye abaganga bakomeye i Kigali abavoka harimo abantu basanzwe bafite za contact mu mahanga n'ONG ndetse dufite na contact muri Conseil de sécurité des Nations Unies twanditse intabaza n'intabaza ahagere rero ahita afata icyemezo cyo gufunga telefone zose asigaza telefone iri mu biro bye ariyo telefone na fax bamwe twashoboye gukoresha nuko icyo ni igikorwa cya mbere kibi kibangamira abantu kibuza abantu murumva uko twatelefonaga amahanga niko twagiraga icyizere cyo kubaho niba uvuganye n'umuntu ukubwira ati komera akakubwira ati ngiye gukora ibishoboka byose niba hari icyo twabamarira muve mu Rwanda tubahe impapuro zitangaza ko twiyemeje kubakira nyuma yuko babiyemera kandi tukakomeza kuvugana nabo uburyo umuntu upfa umwe wicwa mbese kudufungira telefone byari kudufungira akagozi k'ubuzima twari dusigaranye n'amahanga akantu kaduha icyizere cyo kubaho ukaba urabiciye ni ikintu kibi cyane yadukoreye abantu bakunda kuvuga abatwumva ntibumve neza icyo bisobanuye yaratwishe yaciye umukondo cyangwa ikintu cyadufashaga kwizera ko tuzabaho ni ukuvuga ngo n'abantu twari twaratabaje ntitwari dugishoboye kongera kuvugana nabo ntitwari tuzi rero intabaza twatanze niba hari icyo zizamara mbese yahise duhindura abantu bari muri jenoside nk'abandi bose hirya hino barimo bicwa bafungire ahantu Mirkolin nkunda kuvuga nyine ko ari camp de concentration nk'uko abantu bazi camp de concentration et d'extermination zabaye mu Rwanda za kiliziya zo mu Rwanda zose za komine amasare y'amakomine amashuri hirya no mu Rwanda yabaye camp de concentration et d'extermination Mirkolin rero yari nayo mu by'ukuri twayibamo nka camp de concentration tugira amahirwe yo kuntiyaba ntitwaba exterminé ntabwo rero ibyo mbitineho cyane twarabyanditse cyane twarukuwe n'izindi mpamvu ntabwo twarukuwe na Rusezabagina twarukuwe nkunda kuzigarukaho twarukuwe n'uko ku itariki 7 z'ukwa kane hari MINUAR hari idarapo rya MINUAR kandi leta y'u Rwanda irimo igerageza ihenyenyaza muri Conseil de sécurité des Nations Unies muri Amerika ishaka kugumana
relation na bo ishaka no kuvuga ngo kuba twari turinzwe na miroware hari icyo bya bimaze ariko ntibyari bihagije kuko nko muri eto cy'icukiro so byagenze bite na miroware ba iyo bashaka gutera amiriko yine nta bo miroware bashaka no gupfana natwe cyangwa bakamanika amaboko cyangwa bakigendera siyo mpavuye nyine ku irimo ni impamvu imwe nari ndi buvuga ibya banyiri hoteli yitwa Sabena bari hani mu Burayi ubirigi nabo bafite uko bavuganaga na leta kugira ngo hoteli yabo idasenyuka n'izindi nzego hirya no hino bashobora kuvugisha Ubufaransa bati nyabone hoteli yacu ntizaterwe Sabena turabizi n'abayobozi ba Sabena barabivuze ko bagize intervention na guverinoma y'Ubufaransa ibyo nabyo byagize uruhare rwo kuvuga bati yari hoteli nyabona ntiterwe hari kandi by'umwihariko igikoro kidasanzwe ugenda kivuga ngo gitanga ubuhamya turi muri Corine Rusezi abageni nyine amaze kutugira uko maze kubikomozaho twagizeho komite de crise y'impunzi nagize initiative yo kugira abo mbwira tuzere mu kuvuga amazina ariko iyo komite nkaba ari nange wari yiyoboye rero kubera iyo komite de crise aba minuari yari turinze muri Corine yari ifite interlocuteur yari fite umuntu ivugana nawe rero ni yaramvugishaga gi nagize ndatanga ubuhamya namenye ko hari imishyikirano iri miba hagati ya FPR Inkotanyi na FAR na guverinoma y'u Rwanda kubirebana n'abantu turi muri Mili Corine n'abandi bari ku stade y'amahoro i Remera mu karere FPR yafashe nondo kandi ni proposition yakozwe na FPR FPR witi dufite abantu twafashe nyabona mwitondere mwitwicira mwikwica abantu barimo imikorine mwikwica abatutsi mwikwica abanyapolitiki barimo mvubya muri imikorine twarimo muri rusange n'abatutsi ariko harimo n'abahutu ba cyane cyane bari bari mu mashyaka ya opposition bakiye bake nabo twari kumwe nuko FPR yo ginamenye mbibwiwe na Colonel Cyprien Mwanyi wari ukuriye abari barinze minuare bari bari abakuru ba yakuriye peloton ya minuare yari irinze Mili Corine yarabimbwiye ku itariki ya 20 aho ngaho hafi aho ko hari imishyirano iri kuba kunyamara dushobora kutazapfa ko hari imbaraga ziganisha ko twazaguranwa n'abantu guverinoma yabicanyi abantu bayo bari mu maboko y'akarere mu karere FPR yafashe najya nkunda kubwira abantu muri Mili Corine ko kenshi ku mugoroba twajyaga muri ya sare ya Mili Corine bagasenga twari dufite n'umupadiri witwa Musenyeri Nicodemu hari n'undi mugabo wari warabaye pasitori wigishaga mu byerekeye abaprotestanti twarasengaga rero noneho batwangiza gusenga nkabwi ntituzapfa muhumure tuzabaho barabadamu n'abandi bajya bambwe atari ko icyo gihe nyine bavuga ati se abivuga tuzabaho bivanye nabivugishaga cyane cyane ubwo buhamya nayo nahawe n'umuntu ukuriye minuwa arambwira ati hari ingufu hari imishyikirano FPR ivuga yaba ifite abantu yabwiye ko batonda nta muntu urimo imikorere n'akazi kabo niyo hagira uwo bakoraho ibyo ni ubuhamya mfite kuva mu matariki 20 z'ukwa kane nabuhawe kuko uwo mugabo twari twumvikanye ko kuko umenye amateka ya Mili Corine ni ibintu bibabaje kandi bitangaje buryo uko twagiye muri Mili Corine kuva mu matariki 8/9/10 na twageze kwa kundi abantu barimo bicwa hirya hino mu Rwanda RTL mu buri munsi ivuga Mili Corine abantu twari Mili Corine wari ufite ubushobozi bwo kugira uko abigenza yarahavuye dufite abantu bashoboye kuhava baragenda jyewe rero icyo gihe nandikiye Karenzi Karake nandikira Kayonga nandikira Darel kuko nari umuyobozi muri leta basanzwe bazi nkora nakoraga inana yajyaga za ngondore na kinera kenshi uwitwa Bagosora twajyaga tugendana mu modoka imwe tugiye mu nama zo kubonana n'Inkotanyi ndabona umuntu uzwi nandika nyine ntabaza saba minuwari ko ya minuwari yanyemereye ko bantwara n'umugore wanjye na mwana gusa mu gitondo saa 11 yarambwiye ati witegure turaza tugutware banambwira ko bantwarana na Makuza Bernard ubwo ku ruhande rwenda nawe yari yanditse ndi mabarova bakore bana tumva bari batujyana bari butujyane mu karere k'Inkotanyi aho mu matariki 24 niho rero namenyeye
nyina mu gitondo aza kumbwira ati rero ibyo kwa twara twabiretse twasanze hariho ubutwara twagira mu nzira bakaba twambura atari ko muhumure ntago muzapfa nibwo rero yabonye ukuntu nihebye ahita mwirira ibyo biriho ahita mwirira ko hari imikino yatangiye hari inama inama ya mbere ishobora kwarabaye mu hagati aho y'itariki 15 na 24 kwa kane inama hagati y'inkote nyina n'abajenosidere kubirebana n'ubuzima bwacu icyo nivuzeho cyane kuko buri cyagize imbaraga zikomeye nyuma rero haje n'izindi mpavu ugiye nkunda gukorazana reziganisha kandi hari n'abafaransa basigaye babyandika kirana bivuga ukavuga ngo mbivanye he mbona ko banatubitse abicanyi babigiriye mu inama yenda n'ubufaransa kugira ngo bazadukoreshe mu mishyikirano yo guharanira ko hagaruka mu Rwanda ingabo ziza ngo kwitambika hagati y'abarwanyi bombi byaho uko ingabo ziza gutabara abajenosideri kuko bari bo batsindwa ntabwo rero ko nayo yarindi impamvu ikomeye impamvu ya kane yuko abicanyi uko ibintu byagiye bitinda byagezeho batubonamo iturufu bazakoresha bigaragara rero ko binagaragara muzi nka za Nyarushishi bifotoza ngo baje kurokora abantu Nyarushishi natwe miri kurine kuba izo nkuru za tuzivuga kenshi burya ya cyakemezo gitora turi kwaze ubundi huse cyavuga ko au départ bateganya ko ngo bazaza bakagera kuri miri kurine muri capitale Kigali akamu bavuza akamu burikanya ngo kurokora abantu bari za miri kurine n'ahandi murumva nyine twari n'ibikoresho bizakoreshwa n'abishi kubona ko dushobora kuba ibikoresho byatuma mu Rwanda haba intervention iza kwitambika mu rugamba ubibona n'amaso yawe na narizo ukora uri muri mirikorene ni shock terrible ukabuzi ngo bashize ukabo unabibona ko barimo babapangiraho imipango yo kuza fubia insinzi iri miboko abatutsi bashize baravuga ati nibura niba twanashize ko nibura batsinde ubibona rero icyo gihe njye mbivuga bakavuga ati ibyo ni ariko mu bintu byamvunye ukwezi kose muri genocide ibyo nari mbizi ngewe narabibonaga ko barimo batugira ibikoresho bizaba bizubakirwaho kurwanya inkotanyi ariko nagiye muri byinshi njya mu buhamya nanateganije nanashize kubabwira urusengero ni umuntu ukiyabaye ati yateye aturutse yabaye icyo ari cyo ate ok twabanye muri mirikone muri ibyo bihe hanyuma sindi butinde cyane ku icyo mbabwira gusa ni kimwe bajya bavuga ngo ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatanu hari hateganijwe guhungisha abantu bo muri mirikone bavuga bavuga ngo bamwe no hari hateganijwe guhungisha abantu twese bo muri mirikone kuri iyo tariki 6 z'ukwezi kwa gatanu habanza kumva imwe Rusesabagina rero yagumanye umugore n'abana umugore we tasa n'umututsi kazi ubwo se waba wari umuntu uhangayitse ushobora gupfa bakaguha baje kukurokora bakaba bakugezeho ugahita ufata umugore wawe n'abana wawe ukabizirikaho tuvuge ngo ni intwarira wowe ngo yagomba kuhaguma ntabwo nzi icyo yagomba kuguma akora muri mirikorine niba yari kuguma muri mirikorine yagumanye n'umugore n'abana kugira ngo bagire bate ubugize nana abaje mwarimu igiye gupfa abantu babagezeho wowe wanze kugenda yanze kugenda kuko yari yaramenye ko yabimenyeye kuri ya tariki 6 z'ukwa gatanu nabwiraga ko burya abantu bagiye batazi aho bagiye ariko mu by'ukuri bari bagiye muri zone y'inkotanyi hari darere yabyanditse yari abantu bo muri FPR barabizi nanjye nari mbizi nabibwirwaga ko nabaga mpagarariye impunzi bambwira ati uhumuriza abantu tujye gukora operasiyo ya mbere yakurikiza izindi ariko kuko ari kubajyana muri zone y'inkotanyi bamwe rero birananyobera nyine tujye tuyoberwa n'iyo operasiyo uburyo yabaye voluteri ndavuga itariki 6 z'ukwa gatanu bamwe bavuga ngo ATM yabimenye ibigwe nandi genda ni Rusesabagina genda yamenye ko abantu babajyanye mu karere k'inkotanyi batabajyanye mu Bubiligi ni ibintu bituyobera ndabivugira nyine ko hageze bundi bwa kabiri nyuma y'ibyumweru bitatu ko tugenda uwo yanze kugenda ntabwo umuntu umugore n'abana ibyo ni ikimenyetso simusigaye cy'uko yari azi ko abantu
we adashobora gupfa yarazi ko n'umugore n'abana badashobora gupfa yarazi yenda ko yenda yari yamenye ko turimo imigore tutazapfa yarabiza abibwe ngo na bari abajenosideri en chef bagosora bizimu yaba atazi ko atazapfa ntabwo ukomeye guma mu imigore ye nawe kwitwa n'ugitangaza cy'intwari ngo mutima udasanzwe ngo ahaguma agerateza abantu bari mu imigore ni bari bashizemo burya byafashe indi minsi kugira ngo muri mirikone hongere hinjire mbandi bandi baturutse Sainte Famille Saint Paul Saint Michel n'ahandi n'ahandi no igikundi cya mbere twabara dutwaye twese turarangira twese niyo ni mirikone irongiye igenda hinjira mbandi bandi ntabwo rero sesa bigena yari ategereje kwakira ngo abandi bantu yabarwaga mu bantu barokowe twaguma ko twajyanye kuri icyo gikundi cya mbere cy'amatariki y'impera z'ukwa gatanu Hundi mandiri kana mmoja wali wakwa na gana baje nzidi wuri chime chosse. Shimeni ni nini mmoja ni nne wana ba cheka kuhubari mo ba Morocco yeye Morocco mugure na ba na nawe buge woga itakuwa tini oyanta hundi jeje. Ushauri rukui wazo tazino sisi kwa mahiri zoe yaji za kaza kujim. Biendo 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 kwa yao nyoka baje nzidi bari mo watini kwa Burundi yana biji mone na maso yeye muri biji mone bari mo watini kwa kufua nguo. Oya twimye amazi yaraturije ajyana ibyo ajyana yaraturije niwe wabisiganye n'ifana nimwe warari muhaye ariko ibyo ni ibintu bitoya kuri ngewe nta nubwo nyimbitindaho njye muna ntavuga ngo yaraturije n'umugome ntabwo ubugome bwa njye mubara kumbye guturije najyana ibyo ni ibintu byiza ariko n'umugome yarari muri genocide nk'abandi yarazi ubwo rero nakomeza mvuga ngo yaje kuba muntu ki nyuma ariko nyine muri iki gikundi cya kabiri cy'abantu bari muri korine nabo bazi kabuga ahageze we hisa agenda hisa ajya hanze ntabwo yahamaze iminsi gusaba ikibari inkotanyi zahitaga ziguha ikibari niba ufite impamvu zikujyane Nairobi nyuma aza kugaruka akomeza akazi k'i Kigali kugeza igihe haza no kuhava rero yateye aturutse he ndashaka kuvuga yateye aturutse he nyuma ya jenoside yaje kubamo umuntu uko tumubona ate iki gitabo we wish to inform you that we will be killed with our families we wish to inform you that tomorrow we wish to inform you that tomorrow we will be killed with our families iki gitabo cyanditswe na Philip Gurevich uyu ni umwanditsi ukomeye cyane umunyamerika igitabo yanditse ni kimwe mu bitabo bya mbere n'icya kabiri cyasohotse kuri genocide yakorewe abatutsi iki gitabo ni kiri mu bintu byamenyekanishije cyane muri western countries cyane cyane mu bintu abantu angorofoni cyamenyekanishije u Rwanda n'ibyo rumaze guhura nabyo uyu mu usore rero wacyanditse yaje mu Rwanda kera na ngirango yaje nka kabiri kera na gatanu na gatandatu yaje mu Rwanda kubirana na Miriko Rime no yagiye ahantu henshi ndetse ishoboye no kujya muri ka simunzi muri Congo ariko yaje mu Rwanda kuri za site nyinshi zicuwe abantu benshi noneho mu Miriko Rime yagize une personne de contact ari umuntu wari usanzwe ukora muri USAID nawe warokokiye Miriko Rime na mbere yuko aza mu Rwanda bari intacu bari uwo muntu rero kugerekeye Miriko Rime niwe point de contact niwe yahise areba uwo muntu rero amaze kumureba bagira na interview bamuhuhamo nyabwe uko yarokotse uko byagenze muri Miriko Rime uwo muntu yarebye abandi bantu babiri muri ba bantu kuko nababwiye Miriko Rime bakunda kuvuga abantu 1238 bigomba kuba ari byo ari statistics nyakuri kuko njye mfite statistike z'abantu twari duhari mu gikundi cya mbere cyarangiranye n'ukwezi kwa gatanu kugera ku 31 abadukurikiye nabo bashobora kuba bagera kuri 400-500 ndongo ubura amahoro ashoboka rero muri abo bantu twese twarukiye Miriko Rime uwo muntu Philip Gurevich yaraje abonana n'umuntu asanzwe azi bari bafite muri rekodi zabo ukora mu bintu by'Abanyamerika muri USAID n'ambasade y'Abanyamerika uwo mudamu rero ahita
amuha undi muntu nawe wifitiye nishutiye magara ahita amubwira ati witwa Paul Sazarigi naye ari ijana wa hoteli yagize uruhare nawe muri aba ndonga akoresheje interview umuntu akoresheje interview Monsieur Sazarigi na Paul bamuha n'umunyamakuru witwa Camille de Thomas abo bantu ari batatu nibo bonyine umugabo Philip Gurevich yaganirije nibo bamuhaye version y'ibintu birebana na case ya Miricoline ariko uye gitabo cye yagiye hirya hino mu Rwanda yanditse igitabo cy'i Global ariko harimo focus harimo chapitre rwose igaragaza ihayira itunga isitimu kuri case ya kuri ka ya Miricoline rero ivuga Rusesabagina nabo bantu babiri bandi uyu mugabo ubundi iyo baba abantu b'imfura bari kumenya ko abantu twakurikiye Miricoline muri icyo gihe twarimo dukora n'inama z'ubutitsa hari muri Miricoline dushaka gushyiraho association y'abantu barakurikiye Miricoline Miricoline ni crise yagiye bakontroverse ibi bitangaje uburyo iyo association tutayishyizeho nabyo byagenze bite Miricoline ni crise sa crise twari mu bantu ba mbere kandi ba profili zifite ubushobozi bwo gukora ibyo zikora kandi zifite n'impamvu yuko twakora n'association muri ibyo bihe buri gihe twabaga dufite inama muri Miricoline uyu mugabo agenda mu Rwanda rero baramuduhisha abonana n'abo bantu batatu mvuze Rusesabagina umunyamakuru Camille ndi na uwo mudamu wari inshuti wari usanzwe afite contact n'Abanyamerika nkuko rero nari mvuze ngo yavuye yaturutse yagenze bite nyuma y'ikintu gitabo rero Rusesabagina yatangiye kuba umuntu ubazwa abanyamakuru hirya bakamutelefona rero yahise anakurikizaho guhunga nyuma y'uko agirirwa za interview mu Rwanda abazwa n'uyu yarahunze za hano mu biri ariko aba yatangiye kuba umuntu uri abantu barimo babaza bagize interest kuri case ya Miricoline kubera ko yanditswe muri kino gitabo nuko abwo rero yatangiye avuga uko yero kuyabana Rusesabagina rero ubwo yatangiye atyo baramubaza kugeza igihe bizagera no ku umuntu ukora za filimi zo gukora ibyashara zo gukorera amafaranga yateye aturutse aho ngaho yamenyekanye kubera icyo gitabo amenyekana kubera ko hari umuntu w'inshuti baje kureba mu Rwanda agahita areba abantu batatu bashobora kubabwira ku bya Miricoline baraduhemukiye rero iyo n'umugabo abonana n'abantu tukamubwira kese ya Miricoline ntabwo amateka yayo yaje kutwarwa akazahindukamo filimi ntaba yaragiye agenze kuyagenza iyo niko mbitekereza naho yateye aturutse ariko cyane cyane yateye aturutse muri uwe uwo ari we Rusesabagina burya ni umuntu uri mu ideoloji ya Parmehutu mu gihe cya 1993 GMDR Cikamirici yabaye MDR Power yagiye hamwe n'abakaramira burya abantu hari abantu benshi bahari iwabo za Murama n'iki baruharwa hari nk'uwo bita Zuzu bamwita mu muki uvuye muri Amerika ahambirijwe wa mugani nka Rusesabagina nawe yavuye muri Amerika ni groupe yari mu ideoloji rero itiniza bari mu bintu bya nuko Rusesabagina nyine yarivuze ngo yateye aturutse he mvuze iby'iki gitabo mvuze uburyo yaje kumenyekana n'abashaka gukora filime bakagira interest kuri we bakamushaka ariko se yateye aturutse mu uwo ari we ni muntu ki ni umuntu nyine ufite ibirindiro muri ideoloji y'amoko muri ideoloji y'ubuhutu n'ubungubu nyine urumva rero atangiye gukomera atangiye kumenyekana ubundi abantu bose batangazwa n'uburyo umuntu yitirirwa ibyo atakoze genya nibaza iyo taza kuba mu Parmehutu ngo ajye mu byo yagiyemo natwe twari kugira Miricoline twari zicwa n'agahinda kuko amateka yacu yari kujya avugwa nk'uko Rusesabagina yavuga iyo nk'iyo z'u Rwanda rumwakira akagatuza akaba umuntu reka sinakubwira akagumiza akavuga ko yari okuye abantu oke yenda natwe twashobora kuvuga tuti ukagira Imana we mitari ibyo byose ntiwa twishe twashobora kuvuga duti arere ntabwo watwishe turakuziye ngo ariko yumvise bitamuhagije yumvise adahagijwe n'uko yagizwe ngo intware
yumva ukimuhaza ari uwo ari we ati ngiye ngomba gushinga amashyaka ati ndembere amashyaka ngo ngomba kuvuga ko ino genocide itabaye ahubwo buryo yatewe n'abatutsi ubwabo nibyo yigisha kuva 2005 natangiye ubutumwa ntanzi uyu munsi mvuga uburyo amazi imyaka atwica aduhemukira adutonika umunsi ku munsi abiterwa n'uwo ari we ubundi yaba ari umuntu usanzwe nk'uko yajyaga yiyita ariko yagize uruhare n'ibitabo n'amafilime akakura ubuzima bwe ariko yumvise oya yumvise ari muri logique ya jenoside ari muri etape ya nyuma ya jenoside we yaravuga ati ntabwo twayirangije itumubwirangiza muri negationisme yayo ahita yinjiramo wese n'imbaraga ahawe noneho ngo nuko ari intwari ibi ngibi nabyanditseho kenshi nanditse n'inkuru mu bitangazamakuru navuze ko nta muntu warya inka kandi wakamye inka ngo ayirye n'inyama we yashakaga ko amenyekana akaba igihangange ngo yagize uruhare rwiza mu kurokora abantu muri jenoside yarangize none iyo jenoside arimo avuga nabyise gukama inka yarangize jenoside akayipfobya byo ni ukurya inka ubwo yumvuga se ibyo byombi bikora bigakunda nakunze kumucira umugani ko ntawe ukora ibyo byombi ngo bishoboke iyo nka nyine uba wayishe ntabwo wakomeza ngo uyinywe ubwo rero ubuzima bwe burangijwe nuko ntawe ukama inka ngo anayirye arangije ubuzima bwe ahawe umudari mu cyongereza babyita a happy end ya filime rusesa bagenda umaze imyaka hafi makumyabiri ari nka filime tureba tuyireba iyo filime yaratuzonze ari mbi ariko tugiye kubona buriya ngo filime zose zirangira neza tubona irangijwe n'akantu karyoshye rwose it's a happy end for him murakoze cyane rero murakoze mwe dukurikiye ni ubutumwa nari nateganyije kubashyikiriza kuri uyu munsi muri ibi bihe y'umugabo urangije kariyeri ye uko bikwiye